Rwanda nziza, mubyeyi wacu, iyo umuco wacu udacika nk'ico ntituba twarasigaye turi incike. Ibyacu bya kera byari byiza, tubyinira abacu, tubacurangira inanga, tubyarira igihugu aho kubyarira amahanga, tubyagiza twese, byaba byeze tukabisangira twizihiwe tunabyishimiye. Byasaga ukwabyo kuko iby'ubu byo byarancanze, twabyirataga twese, ureke iby'ubu byisasuye na bamwe babyaye babyigamba, babisangiza n'ibyana by'imbwa, bakabyisasira byose batitaye no ku rubyiruko rw'ubu rwibasiwe n'ibiyobyabwenge, byibuze ngo barubyaze umusaruro. Byose aho byapfiriye ubu ntibikiri iby'abantu, ubu byatwererewe vision. Ibibaye byose ngo ni vision. Ubu byacikiye mu ntege, byisanga hafi y'ibyahishwe abandi, byavuye mu rukenyerero, ubu byageze hafi mu ntege. Gusanga umusenzi wasinze ari sakintu bisumbwa no gusoroma urusenda rusiga mu maso. Musore usoretse usorekanye ubusonga rero, usongoje sunze inzara, sinakubwira, ubona utazisanga usangira n'isega. Musaza usinda usahindira abo usanze, ugatangira usanze amasunzu y'abato, ukisanga usindagirira mu isenga. Erega buriya sosiso na salisa byose bisoza bibaye isosi. Gusa kwisunga isumba byose ntako bisa, yasenye imisozi, isiza ibishanga, isenya amasenga, isana ibyasenyutse, isanga abasambi basubiza ubuzima. Ese ye, iyo usesenguye ugasanga urasigazwa inyuma n'ibyahise bitagusigiye n'isaso yo kwisasira, usanga utazisanga wasigaye wenyine? Ese ye, iyo usenze ugasanga urasambana, urasakuma ugasinda utasize isosi, ubona iyo itarasakaye si wowe itazagusiga amaramasa? Ese ye, ko mbona usonga abasamba, usanga ibisambo aho gusanga Ishobora byose yasendereje Salomo sagesse? Aha sinsobanukiwe niba serwakira yasakumye ibisandaye itazaseruka igasanza iryo senga ry'ubusembwa wasigiwe n'ibisambo. Kwisiga ukisanga ntibisa no gusanga amazi yaseruye cyangwa se ikibi yasesekaye mu isenga yawe. Gusenda umufasha usambana bisa no koshya umusinzi ngo mujye gusinda. Kwisuzuma ugasanga uri sakintu bisumbwa no kwisegura uzi ko uzasengera umusiba ejo. Kwisana wasandaye bisa no gusenga isega isinziriye, ukayiseta ibikandagizo mu isura. Ngaho cyo seruka useke, usenge Isumba byose igusubize isumbwe wasahuwe n'isi. Murakoze, mugire amahoro. Yari umusizi usiga atarabisigiwe na sekuru. Cawu cawu, naho ubutaha.